amarira y'amaso yonyine ntagije no gukoresha umunwa oya ntibyakunda gusa mpora ndindiriye ko bizakunda ijwi ry'umutima wanjye rikaza iwawe nuryumva uzambwiresha nzaba ngutsindiye nuryumva uzambwiresha nzaba ngutsindiye ijwi ry'umutima wanjye nirihamagara uwawe ukambwira ko waryumvise nzaba ngutsindiye ukambwira ko waryumvise nzaba ngutsindiye gusa iryo jwi nararyohereje rigeze bugufi yes nubwo buryo nashaka kujya umuntu yumve uburyo nyine nashobora kugira ute kumukunda nuryumva aho ngaho gusa iryo jwi nararyohereje rigeze bugufi harahanyuma nyine kuri iyo ndirimbo musaba ngo wasanga wararyumvise ukinumira wasanga wararyumvise ukipowera ariko wowe ndakuzi ntiwambeshya ariko wowe ndakuzi ntiwabinkora ko ntabwo nkundana ntabwo ndi wa muntu ukundana ngo ngiye ngushyireho umutwaro ngo nurara ngo utampamagaye narakubyaye se ahubwo uri inshuti yanjye tu urumva ngo usanga abantu bajya mu rukundo ugasanga ngo nubibeshye waraye gutamvugishije byuse mu gitondo ugurukana ngiye mba nkeneye ko tuba inshuti nubona akanya umpamagare nutakabona nyine ubyibone nyine uri inshuti yanjye niduhuza dusangire turye ibintu birangire nyine nk'inshuti yanjye ibyo numva ko ari nabyo biryoha cyane kuruta uko ugena ahandi ngo yakubonanye n'undi nyine kugira ngo ujye gusuza sheri wanjye biransaba gukaraba mu maso unibeshya agahinguka iwacu sana ibyo bintu ntago njya mbyemera ibyo bintu ntago njya mbijya ni scam kareke ni scam ibyo ngibyo urayobora umuntu utangiye kumutegeka ubwo si umuntu umubanye noneho uko wajya umutegekesha n'inkoni noya ye urukundo n'ubusho welcome nanone woteza amatwi FBA 155 TV nkuko mubyumva rero aracyari umuhungu wanyu Imana ishimwe Ikechuku the power of God tubara mu bihe bitandukanye tuba dufite abatumirwa batandukanye tukabakira tukagara ku ngingo zitandukanye abari abahanzi abakinnyi ba filime ababyinnyi n'abandi benshi uyu munsi rero nakire umusani kabisa ni hitmaker yakoze indirimbo nyinshi muramuzi yaririmbye ijwi ry'umutima sendataza n'izindi nyinshi ngiye kumwakira tuganire noneho byinshi ku rugendo rw'umuziki abakunzi be n'abakunzi banjye tumwinjoyinge ndabizi muraza kwikunda reka mwakire Kenzo wa Kenzo welcome. Yes urakoze cyane nubwo ntakitwa Kenzo wa Kenzo sigaye nitwa Alexis vocalista sigaye nitwa vocalista byarahindutse ariko ishimiye kubana namwe musa. Okay tutarajya kure duhere kuri icyo ngicyo ubundi kuki wavuye kuri Kenzo wa Kenzo ukajya kuri vocalista ubundi nitwaga ubundi Kenzo ariko abantu bamwe bikajya bibananira kuvuga Kenzo bakanyita Kenzo kandi Kenzo muramuzi ni Uganda from Uganda Kenzo arahari mukuru wacu bigasa nkaho rero umuntu ujya gushakisha nk'ibihangano byanjye kuri YouTube bimugora cyane akabona Kenzo akabibura ubwo nanjye nabaga mpombeye rero mpitamo kuba nakwitwa vocalista nk'izina ryanjye ryihariye ariko nk'amazina nkoresha ubu nitwa Alexis vocalista. Alex ni izina ryanjye vocalista naryo niryo ry'ubuhanzi. Ni gutyo wavuye kuri Kenzo ukajya kuri vocalista. Yes. Okay abakuzi rero barakuzi abatakuzi rero wabibwira gute? Yes jewe ndumuhanzi ndumwanditsi ndumuririmbyi nandika indirimbo zanjye nkaziririmba ariko ndaririmba bisanzwe ntago ndapfa. Ikindi abanzi banzi no mu itangazamakuru ariko bitari cyane nkuko nkora imiziki rero muri rusange ndumuhanzi. Okay noneho tugiye kuganira byimbitse ku bijyanye n'umuziki n'itangazamakuru turajyeho gatoya ndabizi ikiganiro kiraza kuryoha cyane. Ikibazo cya mbere ngiye gutangira nkubaza
ubundi umuziki wawinjiyemo ryari ku buryo bwimbitse? Ntekereza ko intangiriro z'umuziki kugira ngo nkunde imiziki njye nakunze imiziki nkiri mutoya kuko mama n'umwe mu bantu bakundaga kuririmba ariko aba muri korali ya Katolike, nkajya numva uburyo aririmba uturirimbo two muri Katolike biza gutuma nanjye ntangira gukunda umuziki. Ariko icyo gihe ntabwo nari nzi ko mfite impano yo kuba nakwandika indirimbo abantu bakayumva, kugeza ubwo natangiye gukururwa na ADPR aho twari dutuye n'ubundi iwacu kavukire n'ubundi haba ADPR. Ndaga ncaho nkumva bavuza akagoma babyina, nkumva nanjye ibyo bintu nabikunze. Biba ngombwa rero ko nubwo iwacu bari abakatolike biza kurangira nanjye ngiye muri ADPR niga ntangira kujya mu bandi bana twanganaga kuko nari mfite nk'imyaka 12 13 gutyo, njyayo banshyira muri korali mbona birakunda. Umunsi umwe ntera korasi, ndibuka n'igihe twari dufite gahunda yo kwizihiza Noheli, bimbaga korasi ka Noheli, mbona abantu barabyishimiye ndanagatera kuri uwo munsi, abantu barabikunda, ntangira kumva nyine ko byashoboka. Byabaye ngombwa rero ko njya kwiga muri secondaire 2013 gutyo, nibwo nanigiye muri secondaire. Gezeyo umunsi umwe nyine nza kusa nkaho numbuka amagambo, nandika indirimbo za gospel bisanzwe, barabikunda, niho urumva niko kumenyereza amajwi kuririmba. Nandika indirimbo ya mbere byari bifite nk'ibitero 2 nabyo bitoya cyane. Abantu barabishima bambwira yuko nshobora gukomeza nkajya nandika ibitero binini. Ubwo mbaho ngaho nakoze indirimbo ya mbere rero niga 2015, nigaga College de Rebero. Imwe nakoze yitwaga Narafashe, iyo ndirimbo ariko sinayijyana muri studio, ariko soje nayijyanye muri studio ndayikora, ndetse nza no gukompeta mu marushanwa y'inanga Igicumbi yabaye, nza gutsinda. Nsinze rero bajya kunkorera iyo ndirimbo. Gusa icyambabaje nuko ari umuhanzi wa Sweetwar arayikwiba arayijyana, yarayitwaye afatamo igice kimwe cya chorus nari narakoze, arayijyana ikorana n'Umutare Gabi. Umuhanzi nta nubwo namuvuga kuko rimwe na rimwe nawe arizi. Indirimbo arayitwara, ubwo sigara nta ndirimbo mfite. Gusa nza kugira amahirwe mbicuti na Heavy Kick, aranankunda, akunda uburyo ndirimba, nkorera indirimbo imwe nayo ntago yarangiye yitwa Twegerane. Ubu nayo nyitunze ari sample, abantu barayikunda. Ubwo ni 2017 nibwo nagize indirimbo navuga ngo yanjye, nibwo nanavuga ko imiziki nawinjiyemo bya nyabyo. Nari mpereye kure kugira ngo abantu bumve etape par etape ko umuntu agenda akura nyine. 2017 nibwo navuga ngo natangiye kubona indirimbo, nibwo nafite indirimbo yitwa Ndamwemera, za no gukora n'izindi nirimo Sendataza abantu bakunze. Nakorewe na Titi arayikora, aza no kunkorera yitwa Mission, aza no kunkorera n'indi yitwa ari indirimbo nakunze gukoresha cyane ariko abantu nayo barayikunze. Nayo izo zose rero Titi yarazinkoreye, gusa mbabazwa nuko Titi atakomeje. Mwe mu bantu bashyize itafari rikomeye cyane kuri imiziki mwumva ndirimba, cyane kuri Sendataze niyo abantu bakunze. Numva nicyo gihangano njya ngira kenshi na kenshi iyo bambwiye ngo uraririmba indirimbo imwe, nikiza ko nta yindi ndirimbo mba ndi buririmba usibye Sendataze. Sendataze n'ijwi ry'umutima. Iyo ugiye ku stage nihe uprefera mbere y'izindi? Sendataze nubwo abantu bakunze ijwi ry'umutima cyane, ariko Sendataze nimwe mu ndirimbo ngiye mba ku mutima. Nekiriza ko igiyobora izindi, gusa mu minsi mike ntabwo irabikiziyobora kuko hari indirimbo mfite nyinshi zigiye kujya hanze, yaba ariyo mperutse gusohora yitwa Ndayigutuye, hari n'ifite yindi nayo iri muri studio izasohoka muri kiriya cyumweru.
rero urumva zo ziri ku rundi rwego. Yeah. Umunsi wari uri kwandika indirimbo bita Sendataze, ni story y'inshuti zawe yari irimo cyangwa se ni ibitekerezo byacu twavuga ati reka ndirimbe ibintu bishobora kuba bibaho mu buzima bwo hanze? Ya Sendataze ni inkuru mpamo, yankunze kubibwira abantu ngo ni inkuru mpamo. N'ubuzima bwari bunariho n'icyo gihe ku bajene benshi. Icyatumye rero mbikora ari umwe mu bahanzi wigeze kumbwira ngo Kenzo, umuhanzi utajya ujya kuheba ngo agure ibyangwe, ariko nza kumenya ko ibyo byangwe nabo baba bambaye, baba babitira, benshi bajyaga mu isoko hariya bakabitira. Nza kubona rero umujama wanjye twabanaga nawe wari umeze atyo atira nyine bisanzwe. Wenda hazaho indi story ndende yo kujya muri gereza. Uwo mujama nawe byamubayeho nyine, arazaga nyine akambara neza akajya gutereta akambara ati ibintu yatiye, akavuga ati ngiye umukobwa aranyemera kubera ko ndi ku cyango kimeze neza. Rero ntabwo ibyo ngibyo nabikozwaga. Icyambere yabaga ari muzike. Uriya ngiye abantu bashobora kutita ku byo nambaye ariko bakita ku muziki, bakita kuri sound yawe, cyane ko ari gusa umuntu atira niyo myenda cyangwa kumva ariko wareba impano ugasanga ntayihari. Numvaga ari icyo nshaka ko abantu babona ari impano. Sendataze rero umujama wanjye bamufunze, ndavuga reka nkore iyi nkuru izaburire abandi bagenzi banjye. Buriya pe ntago najya kukubeshya, nanjye ubwanjye Sendataze iyo nayiririmbaga nikoreshaga inama. Baravuga ntago nshobora kuganiriza umwana utujuje imyaka, ntibishoboka. Niba under age baragufunga, narinzi n'ikitegeko rivuga. Bangombwa ko ndirimba story kugira mfashe bagenzi banjye basigaye batazaruhukira muri gereza kubera gusambanya abana bakiri batoya. Nkora Sendataze binyuze muri iyo nzira. Kenzo cyangwa se vocalista, kuva wakwinjira mu muziki ubona ari iki byahinduye ku buzima bwawe? Ya imiziki yaramfashije. Buriya mbwiye abantu ahantu nturuka ntago bajya babyemera. Man, njye mva kure, mva mu cyaro cyane, mu cyaro cyane, aho nyine umuntu ashobora kujya akavuga ati si umujene yahava, nahava umuhanzi. Iyo mbwiye abantu ngo niho nturuka barambwira bati ibyo ngibyo byihorera wabaye za Kigali, ariko imiziki niyo yamvanye iwacu mu cyaro, inyigisha ibintu byinshi, nize ibintu byinshi kubera ko nabaye umuhanzi. Hari n'umuntu azaga akambwira ati ngwino guha ubumenyi runaka kubera gukoresha imashini, nabimenye kubera ko nari mfite iyo mpano. Ubu ndi kwiga kaminuza, amwe mu mafaranga amfashije kujya gutangira kwiga kaminuza nayakuye mu kuririmba. Ubu nshobora kuba ntamara ukwezi ntabonye, nshobora kubona ikiraka cyo kujya kuririmba muri BD, nkajyayo rwose nkajyana akagitari cyangwa nkajyanayo n'umujama wanjye nkaririmba muri BD. Ibyo nabyo turabikora. Ikintu ukaririmbira umugeni diwe habaye ubukwe, nabyo umuntu aragenda akabikora. Ni ibintu bitanga nyine rimwe na rimwe biguha amafaranga. Ntekereza ko rero ubuzima mbaye kugeza ubwo ngera kuri famille ni ubuzima nyine ya etape par etape. Navuga ngo amafaranga wenda sinavanga mu giciro amafaranga, ariko muri ibi bintu impano na amafaranga akomeye cyane. Hari ahantu nkandagira ntakabaye nkandagira, ariko nkandagira kubera imiziki nakoze. Uhura n'umuntu noneho akavuga ati genda kwishimiye nkunda indirimbo yawe, tayari rimwe na rimwe ugasakanze n'akanyenyeri. Hari umuntu uvuga ngo cimye ibikorwa byawe, akagakanda n'akanyenyeri. Yari umupapa nkunda cyane, yarambwiye ati kubera impano yawe wowe ujye umpamagara mu gihe ufite igikorwa runaka mufashe. Yaba ari ibitaramo dukoramo, urabizi ko nitabiriye Iwacu Muzika Festival, kujya kuri iriya stage, kujya kuri ya stage yariho ibyamamare bikomeye, iriho stage irajyaho Bushari, stage irajyaho Bruce Melody, stage ukajya muri vestiaire ugahura nabo, ugahura na Symphony Band, bakumva twagiye gukora test Symphony Band bagacuranga uhari bareba, wababonaga kuri television bakakwaniza akabwira ati kubiririmbye ntago
biri sawa nyine uvanayo experience nini cyane. Imiziki rero yangejeje ku bintu binini cyane. Navuga ngo nubwo wenda nta rugendo rurerure ndagenda cyane, kuko urwo mfite narwo ruracyari rurerure. Navuga ngo aho bigeze ari igihe amaso yaguha akavuga ati araho mbona ndi kugenda ngana. Iba wenda mfite indirimbo abantu bamaze kureba barenga 2000, nta kintu gikomeye nakoze kiriho, ntekereza ko hari umunsi bizava mu kumva wenda izina ryanjye ryageze ahantu. Ubu abanyamakuru tumaje kumenyana ni benshi, abahanzi tuziranye ni benshi, urumva rero ntago nari bumenyekane nkurikije ahantu nturuka, ahantu mva ni kure cyane. Imiziki rero ntago nayireka. Abana bari hasi bumva ijwi ryawe bakunda n'umuziki, bumva bashaka nyine nabo kwinjira mu muziki, impano zabo bakazizamura, aka kanya ni ubuhe butumwa babagenera? Ibi dukorana ni ibintu abantu benshi batarasobanukirwa cyane, ni ibintu bisaba rero kubikunda. Wowe ntago wacishwa intege nuko abantu batari kubona ibyo ukora, ahubwo wowe bikore kuko ubikunze. Buriya ngiye kuririmba, hari n'igihe ujya kuririmba ntibakwishyure, ariko uva ufite umunezero, wahuye n'abantu, ujya kuririmba abantu rwose umuntu akakubwira ati nzaguha amafaranga rimwe na rimwe ntayaguhe, ariko ukava wumva ufite umunezero ko waririmbiye abantu bawe, nyine wabahaye ibyo ushaka. Aba bajene rero bandi bagenzi banjye barumuna bacu, basabwa gukunda ibyo bakora. Iyo ukunda ikintu uremera ukakitangira, ukemera ukarwana, ugahura n'imbogamizi ugahangana nazo, ukagomeza ugakora, amafaranga adahari ugakora, buri kimwe cyose ukagomeza ugakora mpaka abantu bamenye wowe. Niko byagenze, twaremera gukemera ukajya muri studio imvura ikunyagira. Umunyamakuru arambwira ati rero ntabwo urarara hano muri studio, njya kuri Radio Ishingiro bwa mbere. Umunyamakuru arambwira ati ntabwo uri burare hano kuri Radio Ishingiro, nkisohoka amarembo ya Radio Ishingiro imvura biraguye, tayari nta handi hantu ari bubone ndi bwugame. Imvura iratunyagira, nari ndi kumwe n'undi mujene iradukubita. Rero navanye icyambere nuko nageze kuri mikoro za radio, nk'abantu bakabanyumvishe kuri radio, no gutaha kumva abantu bakumvishe kuri radio. Ibyo rero ntago uyu munsi mbifata nk'agahinda, ariko mbifata ko nari mfite ishyaka rikomeye cyane ryo kugira ngo ngera ubu. Nuwambwira ngo genda ujye kuri RB muri Versus we na n'urugero nkajyayo, ukambwira ngo nushaka kuzoke hanze kunyagira, nyanyagira iminsi 3 nazaryama ibicurane bigashira, ariko indirimbo yanjye yageze kure. Urumva rero hari icyo bisaba kugira n'ukwemera gutanga ibitambo, ukavunika ugakora, ukajya muri studio, ukajya ushonje. Man, ari ibintu byinshi bibayo. Njya mbwira abantu ukuntu twajyaga tujya kurara i Nyamirambo, urajyayo uvuye inangaye Igicumbi, wageraho nyine indirimbo bakayikora ntiyarara irangiye, ukareba nutsubira mu rugo ntati kurabona, bakaguhereza intebe ukaza kurara, mukarara ku ntebe utegereje ko mu gitondo uraza kongera gushyiramo ibindi bitero, indirimbo ikarangira nabwo ukahava bayiguhaye. Ntago bari wirangize na neza, ari n'igihe producer yiguherezaga mwikize. Usibye nk'ubwende inanga dufite studio umuntu ari kujyamo agakoramo bikeya. Bari indirimbo maje gukora hafi amezi 2 bitandukanye niyo ngiyo umuntu yakoraga umunsi umwe, kandi koko iyo zije uhita wumva ko zitandukanye, uhita wumva ko wafashe umwanya bacurangamo neza, wafashe umwanya nawe uririmba witonze. Rero birasaba abajene gukora nta muntu witayeho. Ari n'ijye uzavuze ngo bene wanyu bagwana amafaranga bakavuga bata ubwo ya mwana wacu yarasaze. Ikindi kintu kibamo, habamo ibintu by'ubuhanzi, habamo no gufata akanya, nubwo utabona ishuri ujya kwigamo ariko ukajya ukiga. Bisaba ko ugira n'ubundi bumenyi, kuko iyi miziki irakura. Niba kera waririmbaga mu Kinyarwanda, umunsi biragusaba ko wenda mu ndirimbo yawe ushyiramo Icyongereza. Nubwo ngiye ntakunze kubikoresha, nabikoresheje igihe gito numva bitari kuba byiza, najyaga nkoresha n'Igiswahili. Ariko uyu munsi birasaba ko uje ntago kuba umuhanzi ari ukuva mu ishuri.
oya ntago wava mu ishuri nari amashuri twiga abakeneye uba ukeneye kujya no mu ishuri ubu biratangaje kubona ndi kwiga kaminuza iki gihe kandi nari nafashe umwanya mbere nta kintu ndi gukora nakabaye naranayize ariko uyu munsi nyifite charges nyinshi nibwo ndi kwiga rero birasaba ko habamo no kwiga kwari nk'igihe bisaba twebwe nk'abaririmbyi bidusaba kwiga nyine gukoresha ijwi ryawe cyewe naririmbaga indirimbo imwe nkayita Salad ubu bisaba nanone kwiga ku buryo ntazongera kuririmba indirimbo imwe ngo Salad nshobora kugenda nkaririmba tugahera mu gitondo tukarina tugera n'ejo ntarasarara ikindi nyine kuba wakwegera abantu bakurusha ibintu bakakwigisha ntabwo ari ikibazo si igisebe kuko ntabwo nubwo nakwigisha urugero sinaririmba nkawe gera abantu bahari ubona bagufasha bakwigishe kugendera muri beat ushobora kujya muri studio ukavuga ngo reka njyane n'umuntu wanjye dufatanye turebe ko indirimbo yanjye yaba nziza ibyo ntabwo ari ikibazo n'abahanzi bakomeye bifashisha abantu bakabafasha indirimbo ikaba yaba nzima nibyo nava muri make ikindi ubuzima bwawe nibwo bwa mbere hari umuntu uba umunyempano ugasanga ubuzima bwe ni wowe wirirwa muri bakobwa bacu baye umusitari rimwe uraranye batatu ejo mu gitondo nta kazi karapfa tu ntabwo ari ngombwa ushobora guhitamo umwe akaba ari wenda muzajya muba muri inshuti aho ngaho ariko hari ibyo njya mbona hano hanze abajene akora agahiti kamwe akararana abakobwa batanu ibyo nabyo birica cyangwa se ugasanga umuntu baramubeshye ngo kugira ngo uririmbe neza nuko uraba wafashe itabi ryinshi ntaho bihuriye kuko nanjye nabanye n'abantu wenda bashobora kuba bararikoresheje ariko njye nigeze no kugerageza ngo mbigerageze biranga barambwira ati ibyo bintu bireke ntabwo ari ibintu byawe rero ushobora kugenda uzi ngo bizakugirira neza ahubwo bikica izina ryawe habaye ngombwa nyine ndaririmba tu isaha n'isaha ntabwo bindindira ngo njye kureba ngo ngire icyo nywa mbere oya nanaririmba bukira bugacya ariko kandi nta kibazo mfite numva ntacyo bintwaye kuba ndirimba cyangwa se ndi umuhanzi ntakoresha ibyo biyobyabwenge ntacyo bitwaye abantu birashoboka ko umuntu yaba umuhanzi abahanzi bakuru musa nkaho nyine mwamaje guhapinga amazina yabo abateye bakunda kubashinja ko mutajya mubahiriza umwanya ngo mubahe amakorabo cyangwa se mubafashe icyo ntabwo aricyo ngiye kubaza ahubwo wowe kuwaza kugusaba korabo ni ibiki wagendera wimuhereza ngiye kugeza ubu umujene ubishaka umuhanzi ubishaka ntago pe hari icyo navuga ngo we ubu nsigaye mbwira umujene namubwira ngo niba ushaka ko dukorana indirimbo ese ufite ibyawe by'ibanze kuko ntago umuntu mwamuje gukorana umwishyurire studio uze kumwishyurira transport sibyo ari umujene ukubwira ngo ari umujene yigeze kumbwira ngo dukorane tujya gukora gira Kigali arambwira ati ariko buriya nta n'itike mfitira gusubiza sibyo biba ngombwa njye kubera ko nari mbizi ko umuntu ntabwo yagutegera biba ngombwa ko nitegera umbwiye uti ngenda guhereza tike tugiye muri studio dukora iyo korabo indirimbo tuyiha umurongo njyewe ntacyo naguca nta kindi nkuca ni iyo tike yonyine iramvana mu rugo nabwo ukambwira ukanteguza hakiri kare kugira ngo akazi mfite kandi kataza guhungabana kubera ko wantunguriyeho ariko wambwiye mbere ndamanza nkakura ibintu mu nzira nkakubwira ndahari tukagenda tugakora ukanyishyura ticket ikindi abantu batajya bibuka nyabuneka iyo mugiye kuririmba murarya ibyo ntago nabura kubivuga murarya muba mukenera kujya muri resitora mukarya cyangwa se ntabwo ndabumva nimwabyitwaza iyo mugiye kuririmba murarya
ni ngombwa rero ko utegura n'ifunguro muri buze kurya, ntago wagenda gukora indirimbo gusa, wishyure studio umpe n'agatike nta kibazo karanjyana kanangarura, ubuze kugura n'ibyo kurya. Jewe ndushaka no kutabikora nkajya kwishakira uko ndarya, ariko wowe ushobora kubyibagirwa ntunarye. Ni ibyo rero by'ingenzi ukwiriye gutegura mbere ubundi ukaza. Ninkubwira ngo urama andi mafaranga ngo twakora, oya ntago njya naka amafaranga ngo niyagira umujene ukubwira ngo yampaye nk'aya mafaranga ngo dukorane, ndabyanga. Oya, azishyure studio, nanjye ndabizi uko bivuna kwishyura studio, ubundi asigaye ushobora no kuza adafite n'indirimbo, tukica hamwe tugahana ibitekerezo, ejo nkamufasha tukayikora, we akampa igitekerezo, ejo nkamufasha tukayikora, igasohoka. Ni benshi maje kubikorera nkanabafasha, ushobora no kutanaririmbamo ariko nkanamufasha iyo ndirimbo ye ikaba yasohoka, kuko nandika indirimbo ndi umwanditsi, ntago byoroshye, ntago biba bigoye cyane kumuvuna, biba byoroshye cyane. Vocalista, kuva watangira ibintu by'ubuhanzi wahuye n'imbogamizi nyinshi, baguciye intege. Vocalista rero kuva wakwinjira muri uyu muziki wahuye n'imbogamizi nyinshi, icyo ntabwo aricyo ngiye kukubaza kuko warabirenze. Niba ugeze ku rwego rwo kujya muri Wacu na Muzika byo warabirenze, ahubwo icyo ngiye kukubaza, imbaraga wazikuye kugira ngo ukomeze ukore ibyo ngibyo birenge. Nahoze mbivuga n'ubundi mu kanya, icya mbere ni umutima, kubishyiraho umutima, kubikunda ukabigira ibyawe, kumva ko nta wundi muntu uhari uzaza gufasha, ariko nyine uzaza nyuma gufasha, ariko wowe wagize ute wifashije. Ngewe ntago narindiraga ko abantu bari buze kumfasha, ubushobozi bwanjye uko imbaraga zanjye zingana niko nagendaga. Nagenda umuntu akambwira ngo kora gutya, nzi ko umuntu wumvisha ijwi ryanjye bwa mbere yahise anamfasha ntera inkunga. Rero ntabwo ari nanaririmbaga nta n'indirimbo mfite, rero biba bisaba ko urumva ko ndabikunda nubwo nta ndirimbo mfite, ariko ndajya hariya bashyiremo instrumental, bashyiremo beat, ndirimba. Niyo mpamvu rero imbaraga zamfashije ni ukubikunda, nyine ni ukubishyiraho umutima bikaba ibyanjye, amenya ko nkwiriye gukora imiziki kuko nyikunda, ni impano mfite abandi ntayo bafite, kwemera byanjye nayigaragaza mu mvura nijoro. Ntago nemera ko na n'uyu munsi nikomeza uburyo bwose impano yanjye yabona icamo, ntago njya nzuyaza, ndaririmba. Bad moment cyangwa se ibihe bibi wagize mu rugendo rwose umaje gukora mu muziki, bihora bizenguruka mu bwonko bwawe, bidusharinge twumve ngo byari bimeze bite? Ibihe bibi nagize mu muziki nibyuko abantu bamfata ngewe ubwanjye kurusha uko bafata imiziki nkora. Nibyo bihe bibi, aho umuntu ashobora kubona wenda hari aho ugeze agatekereza ko hari izindi ngufu nawe yagombaga gufata, kandi wowe waravunitse, aba ngo izo ngufu nanjye nari buzifatemo, ntabiha agaciro, ndetse agafata izina ryawe akaryanduza kugira ngo nyine yumvikanishe ko hari ikintu wagezeho cyari kimugenewe, akumva ko aho hantu hagaze ari we wagombaga kugira ute kuhagera. Ndabivugira iki? Umunsi njyewe mbanomine mu kuzitabira Iwacu Muzika Festival, hari bamwe muri bagenzi banjye bahanavuze yuko hari amafaranga natanze, abandi bati nishyizemo, abandi bati, ariko reka mbabwize ukuri wenda n'abari kutwumva nanabisobanura, n'umwanya mwiza wo kubisobanura. Ndagira ngo bamenyeshe ko hari hashize imyaka igera kuri 3 negura ibitaramo bikaza tukaririmbamo, bamwe mu bahanzi ntibabiririmbemo kubera ko ari iby'ubuntu, twese turi kwitanga kugira ngo impano zacu zitagwa. Bikanansaba ko nishyura sound system, bikansaba ko nishyura za fish, ariko abahanzi ibyo barabyirengagije. Bamwe mu bahanzi barabyirengagije, birengagije afishi mfite zigera ku 8 zose z'ibyo bitaramo nateguraga. Ntabwo naziteguraga kugira ngo njyewe
ari nge zigirira umumaro gusa, zifashe n'abandi bajene bakeneye kugira ute kuzamuka. Ndabyibuka n'igihe nigeze gutegura ibitaramo byaberaga muri Hotel Urumuri, twari dufatije navuga nshimira na Hotel Urumuri badufashije dukora ibitaramo bigera muri 4, tugera hahandi Hotel Urumuri yatuvanye ku kuririmbira ubuntu, ikajya iduha ifunguro, ikaduha na transport. Mutekeze ifunguro ryo muri hoteli banaguye na transport. Usibye n'ibyo ngibyo baduhaga na salle, bakaduha na sound system. Abajene ndababwira tuheze dufatanye, niho hazamukiye abajene batandukanye mutabonaga inaba, barimo DB, barimo Miss Pendo, barimo Freedom. Abapeti baje muri icyo gihe, navango abo bajene baje muri icyo gihe impano zabo ziragaragara, kubera ko ntigeze nemera kugira ute kuryama ngo tureke imiziki nahizime. Baduhuye n'ikibazo cy'uko aba 19 bateguraga ibitaramo ntago bari bakiri inaha, bari baragiye Kigali, twari dusigaye inaha nta bandi bantu badufasha. Ni hiyo commitment ndavango reka mbikore, tubikora imyaka igera hafi muri 4 nta wundi muntu ugize ute udufasha. Covid izamo turongera bisa nkaho bicitse intege. N'urugendo rero twahuye narwo navuga ngo rukomeye, nibwo buzima na bwambabaje cyane ko abantu batarigeze baha agaciro ibyo bikorwa nakoze, ubwo bakareba ishusho imwe. Nizera ko nagiye kuririmba muri Wacu na Muzika mfite indirimbo irimo iri trend, nari mfite indirimbo ikunzwe pe, nta wundi muhanzi navuga ngo wari ufite indirimbo igezweho muri icyo gihe cyane nk'iyo nari mfite. Nibwo ijwi ry'umutima nari nkisohora. Nari maze rero n'iminsi bonye amahirwe yo kuririmba mu bitaramo bitandukanye akarere kateguye, kubera ko ngiye nkunda no kuririmba ku buzima bw'igihugu butandukanye. Rero nagiyemo no kugira ngo njyemo, sinari nzi ko ndajyamo. Umuyobozi w'akarere wari uhari, nanamushimira, niwe wabwiye Bubu, aramubwira ngo nizere ko mu bahanzi muzakenera n'ahangaye umuhanzi tutazamubura, kuko we ubwo umuyobozi we yarabizi ko nanjye nkora ubuhanzi. Ibyo rero icyambabaje aho ngaho cyatumye mara igihe kinini n'uburyo abantu bagutuka, muragutuka, ntacyo uzi, ntacyo wakora. Iki nanone nashimangira, twari tumaze kujya muri Art Rwanda ubuhanzi inshuro 2. Inahangaha ngera ari nge ndi mu bantu barenga urwego. Ndibuka ko Art Rwanda heruka twagiye Musanze, nzari ngenyine natsinze, nakomeje ku kindi cyiciro. Abandi bose twaje muri Kwasteri nta wundi muntu watsinze, bigaragaza ko nyine ngiye nari mfite impano, nari mfite no guhagarira akarere. Mpagarira akarere bwa mbere, bwa kabiri nageze kuri final, njya muri convention, mpagarira akarere kacu. Nibivugo nyine nibyagaragaza ko mfite impano, atari kuvuga ngo ni nge ngenyine ubibona, n'abandi bantu bashobora kubibona ko mfite impano. Ikindi nanone cyashobora kunyemerera kujya muri Wacu na Muzika, ntago urwego rw'abahanzi n'ahangaha abitwa kwenda dusa nkaho turi bakuru kuri batoya bahari, hari icyagaragaye cyuko twasaga nk'abajya kwegerana. Rero ariko nari mfite ako kantu konyine basumbya ugerangije nuko abandi bari bameze. Nibyo rero navango byababaje cyane ku buryo abantu batahaye agaciro k'ibyo nari maje gukora, ariko narabirenze. Nizera ko ikindi gihe noneho imiziki nizisobanura. Icyo ndi gushaka kugira ngo ntazongera kugaragara muri ubwo buryo bwo kugereranwa n'abandi, ubwo ndi gushaka gukora ku buryo umuntu avuga ngo kanaka yarakoze pe, wowe uburyo ibikorwa byanjye ari byo bizajya bikuganiriza gusa. Indirimbo zonyine uzumva uvuga uti Mujama yarakoze, mureke ibintu byanyu, mureke ibyo muri gukora. Nicyo ndi gushaka ku buryo n'izina ryanjye rizaba ritakiri n'ahangaha gusa, rizaba ari no mu bindi bice, niyo ryagera Kigali cyangwa rikagera mu ntara. Nicyo nanjye ndi gushaka, nicyo ryamye mpiga. Nzongera gutekereza kujya mu bitaramo binini aho hantu arahageze. Kuba bakerensa imbaraga zawe n'ubuhanga bwawe nicyo kintu nyine kibi. Tugaruka noneho kuri kubihe byiza. Ni bihe byiza wagize mu muziki kugeza uyu munsi bihora bikuzengurukamo? Nabivuze akare, ibyiza nahuye nabyo mu muziki
oya cyagiye cyiza nyine ni ukubona ikintu mpura nacyo na n'uyu munsi ni ukubona hari abantu banezerewe ndimo ndirimba. Nibyo bihe byiza ubundi ngira, niyo enjoyment ngira, kubona abantu banezerewe bari gufiringa imiziki yanjye. Aho ndabikunda cyane. Ariko hari best time abantu ukavuga ati hari stage nigeze gukora, iyi stage ndayituritsa, cyangwa se hari ahantu nigeze kujya nyine mpava nishimye uwo munsi wowe niyo nshaka kuba unsharing. Ya stage nakoze kanshimisha, ni stage nakoze muri Rubyiruko Menya Amateka Yawe, hari na Minister nayikoreye muri Burera. Nabwo bwa mbere nari nibonye nyine ndi kuririmba ndi guca no kuri screen. Hari abantu bo muri Burera, Rulindo, Gakenke, Gicumbi na Nyabihu bari barenze hafi 1500. Mbasaba ko turirimbana, barahaguruka turaririmbana. Narimbaga indirimbo yitwa Ubumwe Bwacu. Niyo ndirimbo nibyo bihe byiza mu kuririmba nagize. Ubwumva ko nanone abantu banjye bari kuririmbana nanjye. Narabishimye icyo gihe niyo moment itajya imva mu mutwe. Vocalista, abakunzi bawe kakanya bitege ki ugiye kubahereza mu minsi iri imbere? Iyi week muri iki cyumweru, mu mpera z'icyumweru ndaza gushutinga indirimbo nshyashya mperutse kubaha yitwa Ndayigutuye. Amashusho yayo muri kiriya cyumweru azaba yageze hanze, abantu barahita babona amashusho yayo. Muri icyo cyumweru nzahita nsohora indi ndirimbo. Ni indirimbo iririmbye bitandukanye nuko najyaga ndirimba. Irimo agace keza cyane abantu bazakunda. Ni indirimbo naririmbye ifite amarangamutima akomeye cyane. Ni indirimbo yitwa Uyu Mutima. Abantu ntago barayumvaho, ariko abayumvisheho agace irahari ya sample ariko ntirarangira. Muri icyo cyumweru nsohora amashusho ya Ndayigutuye, nzahita nsohora na audio iyo ndirimbo yitwa Uyu Mutima. Urumva mfite indirimbo iri muri studio yitwa Uyu Mutima, agira rero n'indirimbo Ndayigutuye nasohoye, ariko amashusho ya Ndayigutuye muraza kuyabona. Turaza gukorera muri mujyi wa Gicumbi. Ndatekereza ko baraba bayibonye, nicyo ngiye guha abafana banjye. Twari tuganiye byinshi ku bijyanye n'ubuzima bw'umuziki. Tugaruka noneho gato ku itangazamakuru. Ubundi abakuzi bazi ko uvugira kuri radio Ijwi rya Gare isoko rya Gicumbi. Ugenda ukora ibiganiro bya nimugoroba, byaba na ngombwa ugacishaho n'amatangazo. Ubwo nyine bumva iyo radio barakubona iki kiganiro baza kumva ko ari wowe. Ibyo byo wabyinjiyemo ryari rero? Itangazamakuru narigiyemo ntiga College de Rebero, kuko buriya College de Rebero hari amasezerano bagirana na Radio Ishingiro, ikaza guhugura abanyeshuri baba bari kwiga indimi n'ubuvanganzo. Urumva n'izi ndimi n'ubuvanganzo nabyo nakomeje muri kaminuza muri education. Narabikunze, najyaga mvuga amakuru y'Igifaransa, amakuru y'Ikinyarwanda imbere y'abanyeshuri. Biba ngombwa rero ko nza guhitamo gukunda itangazamakuru. Ngira amahirwe ndaza mazemo n'igihe hariya nk'imyaka 3 yose kuri Radio Ijwi rya Gare isoko bya Gicumbi. Je nkoze ikiganiro numva abantu babikunze, nakora n'amatangazo n'amapublicité nkumva abantu babikunze. Nabyo numva bifitemo impano, ntangira kujya numva ijwi ryanjye ryasoma amakuru kuri radio, bitamo naje kuba umunyamakuru nkuko n'abandi baba urabizi ko ari abanyamakuru b'abahanzi. Ibyo ntago wenda ari inkuru itunguranye. Numva ijwi ryanjye kujya muri mikoro kumwumva mvuga, numva abantu barabikunze, ntamo gukora itangazamakuru. Nabyo niko kazi ka buri munsi. Ngira ikiganiro nkora cyitwa Uryoherwa na Muzika, nyikora guhera saa 9 kugeza saa 11 n'amasaha 2, ariko nuko entertaining abantu no kuvuga amakuru abagezweho ku mbuga nkoranyambaga. Nibyo nkora kugira abantu bo mu isoko no muri gare bataza kugirira irungu. Hari n'umuntu wenda ubutibanuye utabonye udufaranga, ariko yakumva n'amakuru bikamufasha. Hari gace ngira k'ubushakashatsi, hari iby'ubushakashatsi bwagaragaje umuntu aba ashaka kubimenya. Nyine ni amakuru nibandaho atuma abantu bo mu isoko no muri gare bishima banezererwa nuko entertaining paka saa 11 iyo zigeze bari bafite gahunda yo guhita bataha, bagataha byibuza bacyumva n'ibyo nababwiye. Abantu rero baba bari hanze bumva itangazamakuru, ni cyo kintu ubona kigora kugira ngo umuntu yinjire mu itangazamakuru?
Ikintu kigora kugira umuntu yinjire mu itangazamakuru, murabona nyine ibitangazamakuru biracyari bikeya mu gihugu, mu Rwanda biracyari bikeya. Usanga mu karere nk'aka ngaka gafite imirenge 21 harimo wenda radiyo imwe, mu gihe ahandi wenda mu bindi bihugu ushobora gusa harimo nka radiyo 8 zose zihavugira, usanga inyinshi zibera mu mujyi wa Kigali. Bisaba ko tubona radiyo ziturutse kure, radiyo Rwanda kugira ngo uzahagere babigoranye. Rero kujya winjiye mu itangazamakuru bigusaba kuba nyine nanone habamo gukora. Ubu nanjye nakabaye ntakiri kuri radiyo ya Gare, ndi kuri